Shalom, shalom bene data, twongeye gushimira Imana itwongeye umunsi mwiza kugira ngo twongere tunezererwemo, umunsi w'agaciro ku buzima bwacu, umunsi w'agaciro kuri buri muntu wese agiriwe umugisha wo guhumeka bigakunda, wo kuzamura ukuboko bikemera, kuba utari mu bitaro ushobora gutekereza imigambi yose wakora witekereza kubera ko uri muzima, kubera ko utagwaye. Iyo tugira ubwo buntu tukaba tukibasha gukora ibyo dukora no gutekereza, ubwo ni ubuntu, ni ubuntu bugeretse ku bundi, ni ubuntu tudashobora guhengeshanya. Gushimira Imana uko bukeye n'uko bwije, ibyo byose tubibona kubw'imbabazi z'Imana zidahengeshanya kutugaragaraho uko bukeye n'uko bwije, imbabazi zayo zidashiraho arizo zituma tuba bazima, arizo ziturindira igihugu, zikaturindira imiryango yacu, zikaturindira abana, zikaturindira itorero, zikarinda ikintu cose, ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Ukuboko kw'Imana kuba guhari kugira ngo gushireho uburinzi bwayo. Rero turashimiye Imana kandi kuri uyu munsi uturemeye ngo tuwishimiremo. Rero reka nkuko dusanzwe tubikora, nkuko twavuze ngo tuzasenga, ntabwo tuzacogora, ntabwo tuzacika intege kugushima no kugusenga no kuvuga ineza yawe, kuko twarayibonye, kuko tuba twayibonye, kuba twabyutse gusa nuko tuba twabonye ineza yawe birenze uko tubitekereza. Rero reka buri muntu wese ahari akomeze abere maso umuryango wiwe, abere maso abana, igicaniro cacu ntikikazime, gihore caka. Yesu nawe yabwiye abigishwa arababwira ngo munaniwe, mubuze isaha imwe, isaha imwe yo kubana nanje. Nanje ndavuga ngo buri munsi tujye duha umwanya Imana mu kazi kenshi ushobora gukora, mu kazi kenshi ushobora kugira, ariko dushakira umwanya isaha imwe yo kuganira n'Imana, kuko mu kuganira n'Imana niho dukura assurance y'ejo hazaza, niho dukura ibyiringiro, niho dukura uburinzi, niho dukura amakuru y'ibintu byinshi dushobora gusengera, niho dukura ibyishimo bitagereranywa, niho dukura byose. Rero turashima Imana cane kubw'iyi privilege biduhaye yo kuyegera. Nta gihe na kimwe uzigera ubyuka mu gitondo gusenga byoroshe, usenga igikorwa c'umwuka, kandi niyo mpamvu umwanzi akigwanya. Igihe cose uzobona uhagurutse gusenga, igihe cose uzobona ufashe umwanya wo gusenga, uzaje ubishimira Imana, kuko hariho imbaraga nyinshi ziba zikugwanya kugira ngo udasenga, kugira ngo utaganira n'Imana. Rero turashimira Imana rero ko twe twishobozwa kandi tunayisaba ubwo buntu bwayo gukomeza kubana natwe. Reka dusengere muri iri jambo Imana yashyize ku mutima, ijambo riri muri Yesaya 64, haravuga ngo icampa ugasatura ijuru ukamanuka, imisozi igatengukira imbere yawe, nk'uko umuriro itwika inyayu ikatuza amazi, kugira ngo izina ryawe rimenyekane mu banzi bawe, amahanga ahindira imishitsi imbere yawe. Ubwo wakoraga ibiteye ubwoba tutabyibwiraga, waramanutse imisozi itengukira imbere yawe, kuko uhereye kera ntabwo abantu bigeze kumenya cyangwa kumvisha amatwi no kurebesha amaso indi mana igira icimarira uyitegereza, igira icimarira uyitegereza atari wowe. Reka dusengere muri iri jambo. Hano hantu hano yari Yesaya ariko arasaba abwira Imana ngo icampa ugasatura ijuru ukamanuka imisozi igatengukira imbere yawe. Natwe ureke tubwire Imana isature ijuru, isature ijuru kugira ngo ireme, igire ico irema ku buzima bwacu kuri uyu munsi, igire ico irema ku buzima bw'abana bawe, igire ico irema ku muryango wawe, igire ico irema mu itorero, igire ico irema mu gihugu, ahantu hose ukeneye ubutabazi, ahantu hose ukeneye kubona ukuboko kw'Imana, ahantu hose ukeneye kubona ineza y'Imana imanuka. Tubwire Imana ngo isature ijuru. Uyu musenzi yaravuze ngo Yesaya yaravuga ngo icampa ugasatura ijuru. Ngo cyangwa ugasatura ijuru ukamanuka, maze imisozi igatengukira imbere yawe, ngo nk'uko umuriro utwika inyayo ikatuza amazi. Byari iby'imbaraga. Yari nkaratekereza avuga ngo icampa ugasatura ijuru nk'uko yaciye inzira mu nyanja itukura, nk'uko yaciye inzira Abisirayeli bakambuka, niko natwe twinginga ngo imanure imbaraga zayo, ikore igitangaza wowe utatekerezaga, ikore igitangaza ku buzima bwawe muri kuno kwezi kwa 10, ikore igitangaza mu rugo rwawe, igutungure, isature ijuru, kuko mu bubiko bwayo harimo byose, mu bubiko bwayo nta kimwe kitariyo. Reka rero tuyinginge ngo satura ijuru, kuko ngo atayindi Mana, niko havuga hano, ngo atayindi Mana igira ico imarira uyitegereza atari wewe. Wowe ukomeje kuyitegereza buri gitondo, wowe uyambaza buri gitondo, Imana iraje igire ico ikumarira. Imana ntabwo izabura ico ikumarira, kuko Imana igirira neza abayitegereza. Natwe turayitegereje, ntabwo ducika intege, nta nubwo turi mu basubira inyuma ngo nuko bishobora kuba byaratinze. Oya, tuzaguma ku birenge byawe nubwo bitanaze ubunyene, ariko tuzi neza yuko ijambo ryawe ritabesha. Wavuze ngo wewe ugira ico umarira abagutegereza, abagutegereje ntago bazigera bakorwa n'isoni, abagutegereje ntituzigera dukorwa n'isoni. Manuka, satura ijuru, ugira ico umarira abagutegereza. Niryo sengesho tugiye gusenga, tubwire Imana ngo ubwo wakoraga ibiteye ubwoba tutabyibwiraga, waramanutse imisozi itengukira imbere yawe, nk'uko uhereye kera ntabwo abantu bigeze kumenya cyangwa kumvisha amatwi no kurebesha amaso indi Mana igira ico imarira abayitegereje. Mana, hari byinshi wagiye dukora tutari twiteze, hari byinshi wagiye ukora tutabashaga kwibaza. Ndabizi neza ko hari ibintu byinshi je personnellement, hari ibintu byinshi yagiye inkorera ntashobora kwibaza ko yabinkorera, ntashobora kubyibaza, ariko kuko ari umubyeyi, ari umutunzi w'imbabazi, ari Imana ikora atawigishije inama. Niyo mpamvu buri munsi ihora idutungura ikatugirira neza. Nuko ukwezi rero turayiteze, nuko ukwezi turayiteze, kuko ari igire ico imarira abayitegereje. Reka umuntu wese atekereze aho wicaye, aho uri, ibyo urimwo, uvuge ngo hariho ibyo Imana yakugere utari witeze. Ni byinshi birahari. Umuririmbyi niwe yavuze ngo bari iyo migisha nonaha, ntuyibare ntusige n'umwe. Hari byinshi Imana yagiye idukorera n'ibyo yagiye gukorera wowe utashoboraga kwibwira, wowe utashoboraga kwibwira ko yagukorera, ariko yarabikoze. Na n'ubu iyo Imana iracahari. Imana yacu ntabwo ihinduka. Imana yacu ni Imana isezeranye igasohoza. Imana yacu ni Imana y'amasezerano, ni Imana ivuga, ni Imana isohoza, ni Imana isezeranye igasohoza. Rero ndabizi neza ko Imana yacu ari yo kwizegwa, ni Imana yo kwizegwa. Niyo mpamvu tudasiba n'umunsi n'umwe kukwizera. Niyo mpamvu atakintu na kimwe gishobora kuduca intege. N'uwo yaracitse intege ndamubwira muri kino gitondo ngo nasubize mw'imbaraga, ndamubwira muri kino gitondo ngo niyongerwe mw'imbaraga, kuko ari wowe gakiza kacu, kuko ari wowe mbaraga zacu, kuko ari wowe byiringiro. Rero turaciye bugufi imbere yawe Mana muri kino gitondo, turakubwira ngo nushimwe, kuko imbabazi zawe zidashiraho. Turaciye bugufi twinginga kwera kwawe kugaragara ku buzima bwacu. Turahamagaza imbabazi zawe, turahamagaza kwera kwawe, turahamagaza gukiranuka kwawe ngo bigaragare ku buzima bwa buri wese. Umuntu wese aho aherereye yumva imbabazi zawe, umwumvisha imbabazi zawe. Ni wowe wera, ni wowe ukiranuka, ni wowe wenyine ubasha kugirira imbabazi abazi imbere yawe. Reka amaraso yawe agaragare kuri buri wese muri kino gitondo, ikimenyetso c'imbabazi zawe, buri wese akigendane kuri uyu munsi, buri wese agendane imbabazi zawe. Turakiriye kwera kwawe, turakiriye imbabazi zawe, turagushimiye Mana, turaguhaye icubahiro, kuko ari wowe Mana wera. Kuko ari wowe Mana ukiranuka muri byose, mu byo uvuga no mu byo ukora. Ni wowe Mana yonyine ukiranuka, ni wowe Mana yonyine usezeranya ugasohoza, ni wowe Mana yonyine watubwiye ngo tuze imbere yawe, ngo tudatinya, ngo tugusabe, kandi ngo dusabe rwose ngo mu izina ryawe tuzobihabwa. Ni wowe wabitubwiye. Niyo mpamvu buri gihe tuza imbere yawe tudashidikanya, tudatinya, kuko tuzi uwo tubwira ko atwumva, kuko tuzi uwo tubwira ko asezeranya agasohoza, kuko dufite experience yuko twaje imbere yawe twarakwambaje igihe kimwe uratwumva, twarakwambaye tuguhamagaye tutabona inzira, tutabona ngo ejo bizagenda gute, ariko wowe uraza uratubwira ngo nimuhumure ndi kumwe namwe, maze tubona ukuboko kwawe kudukomeje, maze tubona ukuboko kwawe kuri kumwe natwe. Turabizi rero, niyo mpamvu turabizirikana, niyo mpamvu n'ubu tubivuga, niyo mpamvu n'ubu tudacika intege, niyo mpamvu tuzabibwira n'abana bacu bakamenya kuri Imana idahemuka, bakamenya kuri Imana igirira neza abayitakira, bakamenya kuri Imana yiteguye kugirira neza abaza bayisanga. Natwe turi imbere yawe Mwami, turaciye bugufi imbere yawe Yesu, Yesu, Yesu. Rega nta yindi Mana ihwanye nawe, rega nta yindi Mana ikwiye gushimwa atari wewe, rega nta yindi Mana ikwiye kubahwa atari wewe. Ibihumeka byose, ibiriho byose, reka Mana tuvuge imbabazi zawe, reka Mana tuvuge kwera kwawe. Rega nta yindi Mana igira ico imarira abayitakira atari wewe, rega nta yindi Mana iduha amazi tunyotewe atari wewe, rega nta yindi Mana iduhetse ku mugongo wayo atari wewe, rega nta yindi Mana idufata ukuboko tugiye kugwa atari wewe, rega nta yindi Mana isezeranya igasohoza atari wewe. Reka izina ryawe ryubahwe, reka izina ryawe rishigwe hejuru, reka ubwami bwawe buze, reka ibyo ushaka ngo bibe ku isi nko mu ijuru. Turagushimiye rero Mana yacu, turaguhaye icubahiro. Reka Mwami waje wakira amashimwe yacu akubera umubavu uhumura neza. Turashima kuri protection divine, turagushimira ko atari kuba cacitse, turagushimira ko atamakuru mabi Mwami twumvishe n'amatwi yacu. Tugushimiye ku mirimo myiza wakoze kuri uyu munsi. Turagushimira Mwami kuko atankuru mbi twigeze twumva Mwami wanje. Wakomeje Mwami wanje kurinda Mwami wanje ubwoko bwawe, wakomeje kutuba hafi, ukomeje kutuba hafi mu buryo budasanzwe. Niyo mpamvu Mwami twongeye kuza imbere yawe tukubwira ngo n'uyu munsi Mwami ongera ubane natwe, n'uyu munsi Mwami ongera utwiyereke, n'uyu munsi Mwami nkuko Yesaya yavuze ngo satura ijuru, yarakubwiye ngo icampa ugasatura ijuru, natwe turakwinginga ngo icaduha ugasatura ijuru, satura ijuru, satura ijuru, satura ijuru, satura ijuru, satura ijuru utabariye umubyeyi atariko arabona igisubizo, satura ijuru ukingura amarembo y'ubutabazi ku bwoko bwawe, satura ijuru wumve ibyo bagutakira, wumve gutakamba kwabo, satura ijuru umve kwinginga kwacu, satura ijuru tubone kugira neza kwawe, satura ijuru tubone Mwami waje ukiza abagwayi, ukiza abagwayi, satura ijuru, satura ijuru ukore mu bubiko bwawe, ugirire neza ababyeyi bakeneye kubona minervare z'abana, abakeneye kubona Mwami waje akazi, satura ijuru, satura ijuru utange ubuzima, utange amahoro, utange kubaho kwawe mu miryango y'abana bawe, satura ijuru. Satura ijuru, satura ijuru, satura ijuru, gitare c'amahanga, satura ijuru, bwirukiro bwacu, satura ijuru, umukunzi mwiza, ni wowe wenyene, ni wowe wenyene. Erega turabizi neza, Yesaya avuga gutya, yarabizi neza ko mu kuboko kwawe, ko mu bubiko bwawe hariyo byose. Turakwinginga rero ngo usature ijuru nk'uko waciye inzira mu nyanja itukura, nk'uko mwami wanje wayiciye bakambuka, natwe turakwinginga ngo satura ijuru, ugirire neza aba bantu bakora mu kazi, ubagirire neza, ubakure kuri level ngo ubashire ku yindi. Umwaka nturangire bakiri aho bari batangira umwaka, umwaka nturangire mwami ariho bakiri. Bakingurira amarembo yawe y'umugisha, bakingurira amarembo yo kubakura mu bwiza ngo ubashira mu bundi. Abadafite ico bakora, satura ijuru, ubaremera akazi, satura ijuru, ubaremera ico gukora, satura ijuru. Abatarakumenya bakumenye, bakugarukire, satura ijuru, utanga agakiza mu miryango yacu, satura ijuru, utanga agakiza mu bavandimwe, satura ijuru, tukubone Mana. Loda la sanda la bolinda la saya latila mondo alila sondolo bolinda la zalia mashaya. Satura ijuru, satura ijuru, tukubone Mana. Satura ijuru, ugenderere mwami wanje abana bari mu biyobyabwenge, satura ijuru, abana bari mu busambanyi, satura ijuru, umanura imbabazi zawe, umanura umwuka wo kongera kukugarukira, satura ijuru, urengera ubwoko bwawe, abari muri ngirente, abatagira shinge na rugero, satura ijuru, ubatabare, ubibuke, kuko ari wowe twiringira, kuko ari wowe twambaza, kuko wowe tukubwira wumva kandi ugakora cyane ibirenze ibyo twe twibwira. Satura ijuru, satura iryo juru, satura ijuru, satura ijuru, satura ijuru, satura ijuru. Haleluya, haleluya. Ndagushimiye kusatuye ijuru, kusatuye ijuru ukamanura kugira neza kwawe ku bwoko bwawe. Ndagushimiye kusatuye ijuru mu mpande zine z'isi, umanuye kugira neza kwawe kuri uwo mubyeyi ukeneye akazi. Satura ijuru, satura ijuru, utabare. Ndabizi neza kubasha kubikora kandi ubwe tugusaba. Satura ijuru Yesu, satura ijuru Yesu, bimenyekane ko ari wowe Mana, bimenyekane ko ari wowe Mana rurema abantu bambaza, bimenyekane ko Imana twiringiye idakoze isoni, bimenyekane ko ari wowe Mana bakwambaza ubumva kandi uyagutakiye. Satura ijuru mwami wanje. Werega nta yindi Mana igira ico imarira uwitegereza atari wewe, nta yindi Mana, nta yindi Mana yagira ico itumarira atari wewe, nta yindi Mana igira ico imarira abayitegereza atari wewe. Turagutegereje rero mwami, turagutegereje, turagutegereje muri kuno kwezi ngo tubone impinduka mu miryango y'abana bawe, tubone uhindura amateka y'abantu bawe, tubone utanga ubuzima kuri uwo mubyeyi umaze igihe urwaye yicaye, tubone uhindura amateka, tubone uhindura amateka. Lodalama sandala dolila dolia sondolo boshandala bilia masaya. Ego, ego, satura ijuru, ni wowe wenyene ugira ico umarira abagutegereje. Uwo mubyeyi aragutegereje igihe kinini, uwo mwana aragutegereje igihe kinini kugira ngo umukure muri iyo kondisiyo amazemwo igihe atishimiye. Ngwino aragutegereje, ngwino arakeneye kukubona, ngwino wabasha kubikora kandi izina ryawe rikarushaho gushirwa hejuru. Mbega bikumariye iki mwami waje ko uyo muntu aguma yicaye ico gihe cose? Ariko mwami umuhagurukije yakongera akagukorera, ariko mwami umuhagurukije yakongera akavuga ineza yawe itarondoreka. Erega nta yindi Mana iriho ngo igire ico imarira abayitegereje, ngo erega nta yindi Mana iriho igira ico imarira abayiringira. Lodolomo dalila sotala mandala bolia masaya. Oh, rekura ubwo buntu bwawe, rekura izo mbaraga zawe, rekura faveur yawe, rekura ineza yawe ku bwoko bwawe. Ngwino witegekere, ngwino wikorere, ngwino urekure ubwo buntu ku bana bacu, ngwino urekure ubwo buntu ku rubyaro rwacu, ngwino urekure ubwo buntu ku miryango yacu no ku babyeyi bacu no ku bavandimwe bacu, ngwino urekure ubwo buntu kuri uwo mubyeyi utegereje akeneye urubyaro, ngwino urekure ubwo buntu. Satura ijuru, satura ijuru, umanura urubyaro kuri uwo mubyeyi umaze igihe ategereje, kuko ari wowe Mana utajubura uko ubigenza, kuko ari wowe Mana utajubura uko ugenza bagutegereje. Ni wowe dutegereje, ni wowe twiringiye, ni wowe twizeye. Oriya baba sandala bositala tondala bolia mataya latala mosotololo sodili libonda andila sotia ya mandala dolila toya masataya koribo shatalia motaya andalila poshatila dolima dalala sotilia mondolo saya oria bosatili likondolia manda adili limondolo tolila dola manda alila sondolia bosaya oria bosatili limondo litalia sondili limondo lodolia masaya ataya manda lozili dolia sotilia mondo lodolila sotaya manda lataya. Rekura ubwo buntu bwawe, rekura ubwo buntu bwawe, rekura ubwo buntu bwawe, wowe utajubura uko ubigenza, wowe utajubura uko ubigenza ku bakwiringiye, ku bagutegereje ngo ntibazigera bakogwa n'isoni. Uyu mubyeyi aragutegereje igihe kinini, uyu mubyeyi aragutegereje igihe kinini. Ngaho rema, ngaho rema, ngaho hindura, ngaho rema, gira icyo ukora. Umuririmbyi yaravuze ngo usiache saa ipite bila kutenda miujiza. Ndategeka, ndategetse muri kano kanya, ndavuze ngo reka imbaraga zisumba byose, ngo za mbaraga zakuzura mu bapfuye ngo zikorera muri twebwe. Ndategetse imbaraga yose, ndasenya ibicaniro byose byacanira kugira ngo bisubize inyuma abantu. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu, rekura umuriro wawe usenye ibicaniro. Ripaya dolima ndala tota ya mandala saya. Ndohereza umuriro wawe, ndohereza imbaraga zawe ngo zisenye ikintu cyose, ikintu cyose, ikintu cyose kidakwiriye, ikintu cyose kidashitse, ikintu cyose kidashitse ku buzima, ku buzima bw'abana bawe. Reka abana bawe bagendere mu butsinzi, ubakure mu bwiza mubashira mu bundi. Buri muntu wese mwa mu buzima arimwo, umuha imbaraga zo kukwegera no gusabana nawe. Rekura ubuntu budutuma tukwegera uko bukeye n'uko bwije. Rekura ubuntu budutera inyota yo gusabana nawe. Rekura ubuntu butwegereza kukwegera uko bukeye n'uko bwije. Rekura ubuntu butwongera inyota yo kuvugana nawe. Rekura ubuntu butuma abantu bakora ibintu bikagenda neza kurusha uko bahora babikora. Rekura ubuntu, rekura ubwo buntu, ibyo abantu bakora uhezagira imirimo y'amaboko yabo. Rekura, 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 rekura Yesu, rekura ubwo buntu. Kuri uyu munsi umuntu wese naje gukora abona ineza yawe birenze uko yahora yibona. Oh, mwambike imbaraga, mwambike ubwiza, wambike icubahiro cawe, ubarinde ubugwayi, amagara meza abe ku buzima bwacu, uturinde, urinde intambwe zacu, urinde intambwe z'abantu baba bagenda bongera bagaruka. Igitinyiro cawe n'uburinzi bwawe, ubudahangarwa bwawe ku rubyaro rwacu, amaraso yawe abe ku bishimajyango by'ingo zacu n'abacu bose. Imigambi y'umwanzi ntikagere ntukibagereho, imigambi y'umwanzi ntigahame, ibyo bakora byose bifate bibe sans effet, ibyo umwanzi byose yatongera ku buzima bw'abana bawe turadeklara sans effet. Nous sommes plus que vainqueurs, nous sommes plus que vainqueurs, kuko waradutsindanishirije, uwadutsindanishirije ari mu ruhande rwacu. Haleluya. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, kandi ngo ubereye mwiza abagutegereje bose. Reka rero icubahiro cawe n'ikuzo, reka gukomera, reka imbabazi zawe aba arizo zikomeza gutegekera muri twebwe. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro. Genderera buri muntu wese imbuto ari butere, Mwami, yunguke kenshi imbuto bari bubibe, ibyo bari bukore, nk'uko Isaka ngo yabibye akunguka ngo inshuro 100 imbuto yari yarateye. Reka rero Mwami wanje n'abandi bagiye gukora bunguke kenshi, bunguke kenshi, uhezagira imirimo yawe, ntihagire Mwami wanje uhomba. Ndasenya umwuka w'igihombo wose, ndasenya umwuka wo guhomba ku bantu bawe, ndawamaganye mu izina rya Yesu, ndawamaganye mu izina rya Yesu. Reka icubahiro cawe, reka ibendera ryawe abe ariryo rizamuka. Mwami, ndagushimiye, ndaguhaye icubahiro kuri Imana iri mu ruhande rwacu, kuri Imana iri mu ruhande rwacu, kuri Imana iri mu ruhande rwacu. Gukomera n'icubahiro ni ibyawe, imbabazi ni izawe, ubuntu ni ubwawe. Ndagushimiye rero Mana. Ndasenya umwuka wa impanuka, ndasenya umwuka wa accident. Ndavuga ngo Mana, imbaraga zose ziteze accident ndazamaganye mu izina rya Yesu muri kino gitondo. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu ndasenya umwuka wose mu mpande zine z'isi. Ndohereje umwuka wawe, ndohereje umwuka wawe, ugende utwitangira imbere, witangira imbere umuntu wese ugenda, agenda, agenda agaruka mu mahoro. Ndamaganye uwo mwuka, ndamaganye iyo mbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryawe rirambwira ngo waduhaye ububasha n'ubushobozi, ibyo tuzaboha mu isi no mu ijuru bizaba uko. Ndabosha iyo mbaraga, ndabosha iyo mbaraga. Reka abantu bagende bagaruka amahoro. Umwuka utera abantu gucika ibimuga, umwuka utera abantu ku ma accident, ndawamaganye mu izina rya Yesu. Umwuka w'imfu ziri prématuré ndawamaganye mu izina rya Yesu. Reka abantu basaze baze babone, baze bagire imyaka wabateguriye kubaho. Mwami, ndavuze ngo mu izina rya Yesu reka baze babone abuzukuru n'abuzukuruza. Reka abantu bahe kurama, reka abantu bahe kugubwa neza, kandi bahe kurama baguwe neza, ata burwayi bafite, kuko ari wowe Mana yacu, kuko ari wowe gakiza kacu, kuko ari wowe byiringiro bidakoze isoni. Turagushimiye, ndaguhaye icubahiro, kuko ibendera ry'amashimwe n'iry'intsinzi Mwami wanje urizamuye. Ndagushimiye ko Mwami wanje kuri aba bantu ukinguriye ingendo, bari bafite ingendo, blocage zo tuzikuyeho, dukuyeho sorte ya blocage zose mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo kingura ayo marembo, kingura ayo marembo, wongere ukingura amarembo y'umugisha, wongere ukingura amarembo y'umugisha kuri abo bantu. Ibyo bazogeraho byose, ibyo bazokora byose Mwami, baze bize bigende neza. Ndagushimiye, turasengeye kino corezo ngo reka gifate ubusa, reka gifate ubusa mu izina rya Yesu Kristo. Ndafata mpirica umwuka w'ico corezo gishaka gutuma abantu baguma mu ngo, gishaka gutuma gitera ubwoba abantu. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu ndadeklara sans effet, ntakagire Mwami wanje wo kizagirira nabi canke wo kizica. Ndacamaganye mu izina rya Yesu. Ndagushimiye, ndaguhaye icubahiro kubikoze, kandi izina ryawe kandi ikomeje kubahwa n'abatuye isi bose. Urakoze Yesu, tubisenze mu izina ryawe ryera Yesu Kristo wapfuye kandi akazuka.